Reka tubasuhuze mwe mukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya ndi Barore Cleophas. Muri iki gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, RBA yabateguriye ibiganiro binyuranye byerekana uko ikibazo cy'ikwirakwizwa ry'ingengabitekerezo ya jenoside, ironda koko ndetse n'amacakubiri gihagaze. Ibategurira kandi ibiganiro bigiye muri uwo mujyi umwe no kureba uko muri iki gihe ikibazo cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi gihagaze mu mahanga. Mu mahanga rero uyu mwanya tugiye kureba uko ikibazo cy'ingengabitekerezo za jenoside, ikibazo cyo guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda gihagaze, ariko ku mugabane wa Afurika. Afurika n'u Rwanda rurimo. Afurika nayo iri mu bihugu byagiye bivuga ngo never again, ibi bintu ntibizongere. Afurika ariko yanakiriye impunzi zitari nke z'Abanyarwanda, cyane cyane muri 1994 ubwo jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yari imaze guhagarikwa. Uyu munsi bihagaze biti? Uyu munsi Abanyafurika bumva bate jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda? Ese uyu munsi Abanyarwanda bari hirya no hino muri Afurika kuri bijyanye n'iki kibazo imyumvire imeze ite? Barimo rero ibyiciro bigiye bitandukanye. Dufite abatumirwa tugiye kwifashisha muri iki kiganiro bari hano muri studio, ariko turaza no kwifashisha ikoranabuhanga twumve impumeko iri hirya no hino. Muri studio rero ariho mpereye, turi kumwe n'umushakashatsi Tom Ndahiro. Ikaze mu kiganiro Tom. Murakoze Barore. Muri studio kandi turi kumwe n'umutangabuhamya ari buze kuduha ubuhamya. Ni Umunyarwanda wahunze muri 1994, 1994, afite imyaka 8. Ababyeyi be bari abayobozi hano mu gihugu, aragenda agaruka nyuma y'imyaka itari mike muri 2015, akaba ari bwana Habumugisha Muragijimana Innocent. Ikaze mu kiganiro. Murakoze Cleophas. Wenda kugira ngo tutaza no kubikererwaho, umubyeyi ukubyara papa yari burugumestre, abitwaga ba burugumestre yari komine Maraba icyo gihe. Hanyuma munyemerere duha ikaze rero mu buryo bw'ikoranabuhanga ambasaderi w'u Rwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Vincent Karega. Ikaze mu kiganiro ambasada. Murakoze Cleophas Barore, muraho kandi muriwe neza? Ni amahoro, turaho. Murakoze kwitabira iki kiganiro. Kinshasa yegeranye na Brazzaville, hanyuramo uruzi rwa Kongo. Ndagira ngo nyarukire hakurya i Brazzaville aho dusanga madamu Uwase Asia. Asia, muratwumva? Asia, muratwumva? ngira ngo ndabumva. Yego, murakoze cyane. Murakoze Barore kumva ijambo. Murakoze kubana abasuhuje mwese abo turi kumwe. Murakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Ni ikaze. Muranyemerera? Murakoze cyane. Muranyemerera muri iki kiganiro twerekeze i Lusaka, ni mu gihugu cya Zambia. Hariyo Jean Damascene Nyamuganza, ni umwe mu Banyarwanda atari bake baba muri kiriya gihugu. Ikaze mu kiganiro Damascene. Damascene, ngira ngo i Lusaka, niba utwumva tuguhaye ikaze mu kiganiro. Mu gihe akisuganya, reka twerekeze i Maputo mu gihugu cya Mozambique. Mozambique naho muri iki kiganiro twatumiye bwana Iyamuremye Jean Damascene. Iyamuremye Jean Damascene uri Maputo. Ikaze mu kiganiro. Murakoze bwana Barore Cleophas, turi kumwe n'iki kiganiro. Murakoze cyane Damascene. Maputo muraho, murakomeye? Maputo turaho, turakomeye mu gihe turimo akazuba kaza kavamo n'imvura buhoro buhoro. Murakoze cyane. Turi buze kugaruka tuganira kuri iyi nsanganyamatsiko tuganiraho. Ni munyemerere rero nibiza no kudukundira turaza kuvugana n'abari muri Malawi, ariko mu gutangira ikiganiro reka duhere hano muri studio. Tom Ndahiro, ikibazo cy'ingengabitekerezo ya jenoside, ironda koko, amacakubiri n'ikwirakwira ryayo hirya no hino mu mahanga,
hateguwe ibiganiro binyuranye ariko uyu munsi turibanda kuri Afurika. Muri Afurika ingengabitekerezo ya jenoside byaba muri aka karere na mu karere ho abantu bavuga ngo nuko hegereye u Rwanda, ariko muri Afurika muri rusange mwe nk'abashakashatsi iki kibazo gihagaze gute? Murakoze cyane Barore. Ngira ngo ni byiza ko navuze tereka twibande kuri Afurika, kuko urebye Afurika ifite umwihariko wayo. Cya mbere niwo mugabane u Rwanda rurimo, icya kabiri niho n'abanyarwanda ubwabo n'abanyafurika. Reka mpere ko kuvuga ngo iyo ingengabitekerezo yibona cyane cyane mu myandiko inyinshi iva mu mahanga ariko hanze ya Afurika kurusha iri muri Afurika, ariko igaragara mu bikorwa bigenda biba biri muri Afurika kurusha Uburayi. Ni ukuvuga ngo muri Afurika ho ntibandika ariko irahari. Birahari Ibyandikwa by'ingengabitekerezo y'abacakubiri bikaboneka i Burayi n'ahandi. Ibi ngibi ndabihera ku icya mbere ni uko nk'uko wabivuze utangiza ikiganiro, ukuntu impunzi zagiye zijya mu bihugu duturanye, izabanje Tanzania, hakurikiraho i Burundi, hakurikiraho Zaire yaje guhinduka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariho n'abayobozi bayo cyane cyane bari biza mu nyandiko zigaragara nuko abateguye bakanakora jenoside banateguye n'uburyo bwo kuyihakana, iyo ngengabitekerezo yo kuyikwiza, bituma uretse abagiye mu nkambi hari benshi bagiye abayobozi. Hari abari muri Kongo, ibihugu ngira ngo byagaragayemo abayobozi cyane harimo Cameroon yari ifite umwihariko, hari Zambia, ariko ahandi hakomeye cyane hari Kenya. Hari na bake bagiye muri Tanzania, navuga bari muri kaminuza n'abandi bagiye ahandi baburiyayo. Noneho abo ngabo muri ibyo bihugu nuko ahanini bagiye bavuga ko ari victims, ari ba nyiramukubitwa. Abantu babikoze icyo cyaha bagenda biyita ko ari nyiramukubitwa. Wenda bavuga uti kuki Cameroon niho nashaka kugera, nuko nari nubashye ko urangiza igitekerezo cyawe, ariko reka wenda nkibaze mu guhunga kw'abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, iyo ubireba nk'umushakashatsi ukabigereranya no guhunga kw'abanazi, dufata urugero ni jenoside zizwi zabaye, amateka yerekana ko nk'abanazi bahungiye bamwe, abatari na bake, kandi muri Amerika y'Amajyepfo bitegeranye n'Uburayi n'ibice n'ibihugu bimwe bya Afurika. Haba hari aho bihurira n'abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda iyo ubireba mu mihungire yabo? Biratandukanye gato. Aho bitandukanira ni uko abanazi bagiye hari abantu babajyana, cyane cyane Kiliziya Gatolika bigizemo uruhare kubajyana mu mahanga, hari ibimenyetso. Mu Rwanda abahunze bagiye bafite icyizere ko hari abantu babashyigikiye. Niyo mpamvu bamwe bagiye ugasanga batihisha n'aho bari. Naguha urugero, buri muntu yari azi aho Kabuga atuye, yari azi aho famiye ituye. Kambanda avuye mu nkambi yagiye Nairobi, yari azi aho atuye. Ikinyamakuru Kangura byageze muri 1994 mu kwezi kwa 12 kimaze gusohora inyandiko nibura enye zisohoka Nairobi bikanagurishwa. Urumva ko hari abatarihishaga. Iyo uvuye mu gihugu cya Cameroon, ni urugero nuko Bagosora niho yari ari, Nahimana Ferdinand yari ariyo, umuntu utwa kuza kundi Michel yagiyeyo, umuntu utwa Baragwiza niho yafatiwe. Urumva umuntu utwa Musabe Pasiteri muri umuntu wa Bagosora bari kumwe nawe yari ari muri icyo gihugu.
noneho banandika n'ibitabo, ngira ngo igitabo cya mbere barayagwiza cyasohokeye muri Cameroon icyo gihe. Impamvu bivuze ko ibyo bihugu icyiza ni uko kubera ko ngira ngo umushinjacyaha w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriyeho u Rwanda wakoraga witwa Bernard Muna yakomokaga muri icyo gihugu cya Cameroon ari mu bantu bashyizemo imbaraga zihagije kugira ngo bafatirwe. Ikindi ni Zambia. Umuntu ashobora kwibaza ati kuki batagiye mu bihugu bya Afurika ivuga igifaransa, ugasanga hari abagiye benshi mu bihugu bivuga icyongereza. Muri Zambia hafatiye abantu benshi. Imanza za mbere Jean Paul Kayesu niho yafatiwe, wari visi perezida w'interahamwe uyu muhungu wa mama Sidrasi yego na Obedi Ruzindana na Ntamabyariro Nyesi niho yavuye. Noneho ugasanga ko hari abagiye muri ibyo bihugu, ntanzi ingero nke cyane. Nairobi icyo bise operation Naki yagombaga kuzana benshi ariko ntiyabazanye, abo bari Afurika. Abandi iyo ugiye no kuvuga ngo ukuntu bagiye banahunga bagiye bakoresha passport bavanye mu bihugu bya Afurika bajya ni Burayi. Icyo bivuze ni uriya ni George Rutaganda Anderson afite ni kazina ngo George Anderson wa Mpamo. Ibyo rero ni ikikwereka ko kuba hafi ya Afurika bari bafite ukuntu bagenda bisanga, ariko ntibisanye baza kuhava bumvise ko bishoboka ko muri Afurika babazana vuba kurusha uko babakura mu Burayi. Kugeza aho ni uguhunga. Ariko noneho ideology icyo yarivuze ni ukuvuga ngo izo nyandiko bandikaga zahabwaga abaturage baho, nibo bazibonaga mbere yuko Abanyarwanda babibona. Ikindi naguha nk'urugero ni uko tuvuge nko muri Kongo barahunze barakomeza barandika baranavuga cyane. Ikindi ni uko urundi rugero rwiza cyane ni ibyaberaga muri Kongo y'ahangaha. Bakoraga ibinyamakuru bakanabikwizamo. Radio RTRM yakomeje kuhakorera. Baza gukora hari n'indi radio bari bafatanyije n'abarundi bitaga Rutomorangingo yakoraga mu ishyamba. Washobora Tom utarakomeza urabwira abakurikiye iki kiganiro ko Radio RTRM yakomeje kumvikana mu nkambi kugeza igihe RTRM nyiri itarahinduye izina itarahinduye izina yakomeje mu minsi mike, ntabwo yarengeje amezi abiri kubera ko ngira ngo Abafaransa baravuze ati mwikabye, ndavuga ngo nibo babakomye bati nyamuneka ni muceceke. Ariko bakomeza gukorera mu yandi maradiyo, ariko bakomeza gukoresha n'ibinyamakuru bandikiraga muri icyo gihugu. Mfite ibimenyetso yuko bakoreshaga iradiyo yitwa Maendeleo. Hari ibinyamakuru byandikwaga byandikirwaga muri Caritas y'i Bukavu. Ndetse ugasanga barabonye abavugizi aho ngaho aho bari. Muri Tanzania bari barabonye umuntu ukomeye cyane, navuga ukomeye kuko ni umuntu wavugaga cyane witwa Mutikira, Christophe Mutikira. Ndamuvuga yaranapfuye, maze yagiye kumara imyaka 5 yarayimaze. Ariko we iyo ngengabitekerezo we yarayikomeje, kuko iyo uvuze uti reka turebe uko bihagaze, ibitekerezo bye biracyari kuri murandasi. Iyo ikintu kikiri kuri murandasi cyaranditswe ushobora kugisoma mu nyandiko, icyo gitekerezo ni ukuvuga ngo iyo ngengabitekerezo cyahari. Murakoze cyane Tom, turagenda tubigarukaho. Turi kumwe na Bwana Habumugisha Innocent. Tom yaravuze ati no mu guhunga uburyo bahunzemo ubona baragiye bagira aho bahitamo bajya, ndetse aravuze ngo berekeje mu bice by'ibihugu bikoresha icyongereza kuruta uko ibihugu bya Afurika bikoresha igifaransa. Birasa naho kuri wari inkuru nshya cyane, araza kudusobanurira byimbitse. We wavuye mu Rwanda mwerekeza hehe? Hanyuma avuga warabibonye, warabyumvise?
murakoze cyane Barore kumva ijambo. Ni ukuvuga ngo ndemeranywa nawe ibyo avuga. Iyo urebye icyo nakwita sequence y'uburyo bahunzemo, ibyiciro uburyo bahunzemo, ndaza kugerageza wenda kubishyira mu byiciro nk'uko yari abivuze. Icyo ndi bwongere mu byo yavuze cyane ni uko rubanda nyamwinshi rutari rufite amikoro barusize muri Kongo Zaire, icyitwa abaturage, aho bafataga wenda nabyita mu gifaransa. Ariko uragerageza hamwe ujye utubwira uti twa kuko wari uhari icyo gihe. Okay, nka Kongo yafatwaga nka Zaire y'icyo gihe yafatwaga nka bazariyeri, aho basize abaturage noneho bo bajyana n'imiryango yabo ko bari bafite n'ubushobozi n'amafaranga basahuye muri leta n'iki, bikomereza muri ibyo bihugu byafaho. Wenda sinavuga ngo nuko ari ibihugu bivuga icyongereza gusa, ahubwo wenda nuko ari ibyo bihugu bari bizeye bifite umutekano, biri stable wenda mu rwego rwa politike. Nka Kenya ni igihugu kiri stable, Zambia bakavuga wenda ati turajya gusigayo imiryango yacu tugaruke muri politiki yacu muri Zaire. Wenda ngira ngo kimwe muri izo mpamvu bari bizeye n'umutekano waho kurusha uko wari wizewe no muri Kongo, cyane cyane ko Kongo yari hafi. Mwaragiye mujya hehe? Kuko twaragiye tujya Uvira mu mujyi. Mu kuba Uvira mu mujyi twaje kujya tuhagira utuntu tubazo tw'umutekano wa papa. Biza kuba ngo buhe buryo nk'abakongomani bajyaga badusanga mu rugo bakaduca amafaranga, bakavuga ati niba muti afite turamujyana mu Rwanda, baratubwira ngo tuze tumutware. Ibintu nk'ibyo byabaye inshuro nyinshi. None abantu baravuga bati mujye mu baturage mu nkambi ntawe uzabasangamo. Tujya kuba mu nkambi ya Runingu. Nkambi ya Runingu twaje kuyivamo igihe nkambi zasenyukaga, abantu batangiye gutaha mu Rwanda, twebwe dukomeza tujya Zambia. Sasa hagati aho rero mbere wenda yuko nkomeza ndagira ngo nkwereke ko n'ibyo yari yakomojeho nubwo abantu bari mu nkambi ingengabitekerezo zari zigihari. Nimba twemeranwa muraza kwibuka ko mu 1996 nko mu kwezi kwa munani, hagati y'ukwezi kwa gatandatu no kwa karindwi n'umunani gutyo, habayeho n'ubundi icyo nakwita cyasaga na jenoside muri Kongo, ariko ari bantu bahungiyemo bicaga b'Abanyarwanda bari barahunze muri za 59, aho bitaga za Sange, harari za bariyeri. Warazibonye? Bakigendera kuri bya bitekerezo ngo umuntu ni muremure ngo kuzuru bakamwica. Barabishe icyo gihe. Wenda ari umushakashatsi aza kubitubwiraho nimba mbeshya. Icyo gihe barapfa. Oya nibyo rwose byarabaye, si no mu majyepfo, Kivu y'amajyepfo gusa, no muri Kivu y'amajyaruguru byarabaye. Ibyo byakorwaga n'ubundi n'abantu bari baravuye hano mu Rwanda bahunze, basize n'ubundi bakorera abatutsi jenoside. Bigaragara ko n'ubundi ngengabitekerezo na bwa bugome bari babuhunganye, bari babujyanye. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, hagumye kubaho imyitozo mu makambi y'impunzi. Hari mu myitozo ya gisirikare yakorwaga izuba riva. Bareba nta kindi babatorezaga n'ubundi kugira gute kugumya gushyira mu bikorwa jenoside bari batangiye bagira ngo babone bakomereza. Ari nayo mpamvu muri 1996 nkeka ko bakomereje ku bari hafi aho ngaho. Iyo ikaba yari impamvu imwe. Noneho rero nkomeje mu kiri cyo guhunga, mu by'ukuri ubundi twega duhunga ntago twahunze tugiye Zambia. Twari tugiye muri Mozambique. Amakuru mfite na nibuka nkiri umwana batubwiraga ko ibihugu bivuga icyongereza bidashobora gucumbikira interahamwe, ko bizabatanga bakabafata. Bigahurirana n'ibyo Tom yaravuze avuga ati habayeho abantu bafatiwe bitaga bafatiwe Zambia urugero. Harimo n'uyu wari burugumesitiri witwaga Akayezu, bari bafatiye Zambia mbere ko tuhagira gatoya. Ibyo bigaprovinga amakuru yo kuvuga ngo ibihugu bivuga icyongereza ntabwo bibakunda, mujye mu Mozambique. Ikibishimangira ndi buguha urugero, tuva muri Kongo twanyuze Kigoma muri Tanzania. Tugeze Kigoma habaga abazungu b'Ababirigi, barimo umufrere bitaga Frere Stan n'umunyarwanda cyahaba. Yatangaga amafaranga akayaha abantu bari abayobozi cyangwa bize, akabategeka guhungira muri Mozambique, ati mujya muri Zambia n'akazi kanyu ntabwo muzatinda, bazabavana babajyane mu Rwanda. Abaturage bagiye kubasubiza mu Rwanda, ariko mwebwe mwize mujye mu Mozambique muzagirira amahoro. Iyo nindi uwo mufrere uvuze yari yarabaye mu Rwanda? Yari yabaye mu Rwanda hari Butare.
genda byibuka tujyayo ahantu hari katedrali y'abakatolika ikigoma njye najyanye na papa aduha amadolari yo gukomeza tugenda ani fortunately tugeze Zambia y'amafaranga arashira biba ngombwa ko twibera aho ngaho ariko inzira yacu ari kujya Maputo. Iyo niyo mpamvu ndiri buze kugaragaza nanone ko n'abantu bagiye bajyana Maputo bari babifitemo izindi forces cyangwa ubundi bufasha bwaturukaga hanze wenda butari bwamenyekana kugeza kuri uyu munota, bakaba ariyo mpamvu bagiye bajyayo. Ariyo mpamvu uzasanga abantu bari Mozambique abenshi muri bo usanga bafite n'amashuri compared nko ku bihugu nka Zambia. Zambia buriya benshi majority ntago bize, n'abize bigiyeyo, ariko Mozambique hari babasaza ba kera bize ni nka Zimbabwe. Urakoze cyane. Reka twerekeze i Kinshasa. Turi kumwe na ambasaderi w'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ambasaderi Vincent Karega. Muri iki kiganiro tutangiye batubwira ko mu buryo abantu bagiye bahungamo berekeje ngo muri Kongo hasigara y'abaturage. Uyu munsi mwe muri aho ngaho iyo mubireba muri Kongo bagiye bakwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, abakitsimbarayeho bari aho ngaho iyo mubireba mu isesengura ryanyu mubona koko n'abari abaturage? Hasigaye abaturage yego bari bakoreshejwe nk'ingwate, ariko nyuma yabo niho hari icyicaro cy'ingabo za kera ndetse n'interahamwe. Mbese nibyo birindiro by'abajenosideri bashyira mu bikorwa. Bari bafite n'umugambi no kwizera ko aho niho hafi gusubira mu Rwanda, guhirika ubutegetsi no gukomeza jenoside byakoroha. Ibyo byo gutatana ahanini byaje ari uko u Rwanda rwinjiye muri Kongo nyuma y'uko ibiganiro na Kongo ndetse n'umuryango w'abibumbye HCR byananiranye kugira ngo impunzi zitahe ku neza. Abo rero baze nkuru y'imyitozo ari n'ingengabitekerezo, ari n'ahantu mbese bumvaga ibirindiro byazatuma bagaruka nyuma ya reorganisation mu Rwanda kurangiza ya gahunda ya jenoside. Ubu ngubu uko bimeze yego ni uko nyine abaturage bari barafashwe bugwate ku bwinshi baracyuwe bajya mu Rwanda, n'izo ngabo zari nyinshi cyane n'interahamwe zirahashywa mu buryo bwinshi, abandi biyemeza gutaha ariko na n'ubu baracyarimo. Icyo byasize rero muri Kongo, icya mbere ni uko muri Kongo hari abakongomani bavuga ikinyarwanda bari babanye neza, abahutu, abatutsi n'abatwa, babashoramo ayo macakubiri, nabo barasubiranamo, barimuka bava mu byabo, buri wese ashyiraho itsinda cyangwa se umutwe wo kwirwanaho. Icya kabiri ni uko kugira ngo bakundwe cyangwa bahabwe icyo cyicaro basobanuye Kongo ko ahubwo u Rwanda rubahiga kubera icyo bari cyo, rushaka kubica, ndetse kubera ko ari na rutoya rugamije kuza kugaruza igice cya Kongo kirimo abantu bavuga ikinyarwanda ndetse n'abari bavuga igiswahili n'abashi, ibyo bavuga gahunda ya balkanisation. Na n'ubu bamwe mu banyekongo baracyatekereza ko u Rwanda rufite umugambi bwo kugaruza ibice birimo abantu bavuga ikinyarwanda, bashobora kuba bari bometse ku Rwanda igihe cy'ubwami mbere y'ubukoloni. Ariko ni uburyo bw'ingengabitekerezo yo gutuma baguma hariya, bangisha u Rwanda ku bakongomani, banerekana ko u Rwanda rushya rutari urwo bari bayoboye, ruteye inkeke, ruteye ubwoba, ruje guhungabanya akarere kose. Iyo myumvire mu by'ukuri, ambasaderi, iyo myumvire bayikwirakwiza mu buhe buryo?
ku buryo bamwe mu banyapolitiki bo muri icyo gihugu banabigira umurongo wa politike bakavuga bati ibibazo byose dufite ni u Rwanda, ni u Rwanda rushaka kudutwarira ubutaka, ni u Rwanda banyuza iyo ngengabitekerezo yabo bayinyuza mu buhe buryo kugira ngo bagire na bamwe mu bakongomani bigarurira? Bakigaruzwa mu Rwanda bagarujwe batunguwe, bari benshi cyane ku buryo ku miryango itegamiye kuri leta bari barabaye nk'akarima iyo miryango yubakiraho ishaka inkunga, irema imirimo, inahakungaharira. Iyo miryango rero nayo yaratunguwe yivanwa ku mishinga yabo babonaga kuzaramba imyaka myinshi. Abo n'izo nterahamwe n'abanyapolitiki n'abanyabwenge nyine bo mu gatsiko cyangwa mu kazu bakomeje kugaragaza ko ubutegetsi bushya buri mu Rwanda budashaka, butifuriza icyarimwe abahutu, ari nayo mpamvu bahari muri Kongo ku bwinshi. Murakoze cyane, murakoze cyane ambasada, turaza kugaruka mu wundi mwanya. Reka dukubitire hakurya i Brazzaville muri Kongo. Turabyumvise, harimo ikibazo cya proximité, kuba hari hegeranye n'u Rwanda, kuba noneho bafite nuko babisobanura bati ni mudufashe bari abantu batazaza gutwara ubutaka. I Brazzaville ho, Asia Uwase, ikibazo cy'amacakubiri muhura nacyo, niba muhura nacyo ho gihagaze gute? Murakoze Barore, murakoze. Ikibazo cy'amacakubiri duhura nacyo kubera ko Brazzaville naho hari abantu bahahungiye muri 1994. Rero kubera kubana nabo, kubera duhura nkumva nko mu mahanga, tugira ahantu henshi dukubitanira imitego, birimo barabivuga ariko ntago bikiri cyane ku bantu bakuru, ahubwo biri mu rubyiruko. Urubyiruko bitewe n'uko n'imyumvire ababyeyi babahaye, bitewe n'uko ibyo ababyeyi bababwira ari byo bazi. Hari abana bagiye bavukira hano, ntago bafite amateka byabaye, ntago bafite amateka ku Rwanda y'ukuri. Usanga rero nk'abo ngabo, nk'iyo ugize amahirwe ugahura nawe cyangwa kubyumva babibwira wenda nk'abenegihugu, usanga harimo ibintu byinshi ababyeyi bagiye babashukamo, urumva babibwira nk'abanyamahanga, ugasanga nk'ibyo bababwiye n'ibyo abo bantu bumvishe. Ariko nko kuva ambasade yaza Brazzaville, nibyo nari mvuze ko byagiye bigabanyuka. Asia, ukiri aho ndagira ngo utubwire abanyarwanda bari aho, uravuze uti duhura n'ibyo bibazo by'amacakubiri, bakomeza kubikwirakwiza no kubiganiriza abaturage bamwe ba Kongo. Bikwirakwizwa na bande kandi bakoresha ubuhe buryo? Urumva Kongo Brazzaville hari abantu benshi, hari impunzi nyinshi z'abanyarwanda zahunze muri 1994. Urumva abo bantu baje kera babana n'abenegihugu ariko bakiri muri stati z'impunzi. Abo bantu rero nibo tugenda tubyumva. Hari nk'amahirwe twebwe tugira, duhura n'urubyiruko, none ugasanga nk'ibyo bamubwiye ari kubisubiramo abenegihugu. Noneho ugasanga nk'abo bantu bari kumva ibyo, kubera ko hano twebwe batubonye twese batubona nk'abanyarwanda, ntabwo bamenya ngo uyu nguyu ni uwuhe, ntabwo bamenya kudutandukanya. Ariko gusa ikintu wumva bavuga, uhita wumva bakubajije nk'umwenegihugu ngo wowe ngo uruhe bwoko.
uhita wumva ko hari ibyo babwiwe, hari ibyo bumvishe mbere. hari menace ziba zibariho. Oya, nta menace ziba hari ziriho. ingaruka mbi z'iryo kwirakwira ry'ibyo bitekerezo mubona byaba kuri abo baturage ba Kongo cyangwa no ku bandi banyarwanda bariyo batari muri uwo murongo? Oya, nta menace iriho, barabivuga gutyo gusa, ariko nta kindi kintu njyewe ku giti cyanjye ndabona mu myaka mpamaze. Uhamaze ingahe? Nta yindi menace usibye nyine mpamaze imyaka 6. Nta yindi menace ndabona usibye kumva nyine, bigasaba noneho ko natwe dukoresha imbaraga kugira ngo dusobanurire abo bene gihugu n'abo bana, kubera ko urumva baba bafite ibyo bumvishije ku rundi ruhande, noneho nawe wagira amahirwe yo kugira ngo ubonaho uca urwaho ukamusobanurira ibyawe. Umva, iyo diaspora ya hano dufatanya na ambasade, iyo habaye nk'ibihe byo kwibuka tugatumira bene gihugu, urumva nk'iyo aje muri ibyo bintu isura abona ko itandukanye n'ibyo yabwiwe n'ibindi yumvishije. Murakoze cyane Asia, reka tube tugarutse muri studio mu gihe twitegura kuza no kujya i Lusaka ndetse n'i Maputo. Tom Ndahiro, mu mwanya igihe ambasaderi yadusobanuriraga uko muri Kongo bimeze, yatubwiye ati ubona bafite ikintu cy'icyoba bashyize mu bakongomani cyo kubabwira ati nimudufashe kuko u Rwanda rurashaka kuzabatwarira ubutaka. Nabonye usaba umwanya uti ndashaka kugira icyo mvuga. Nasabye kugira icyo mvuga, mvuga ko icyo kintu kirahari, kubera ko ari politike cyangwa ari ingengabitekerezo yatangiye mbere ya 1994. Bategura umugambi wa jenoside, hari inyandiko yasohotse mu kinyamakuru Kangura muri, ngira ngo ni mu kwezi kwa 10 cyangwa kwa 11 kwa 1990, ivuga ko hari ikintu plan y'abatutsi yo kugarura igice kinini cya Kongo, ngo ari inyandiko ngo ngo babonye ngo ahantu imweso mu 1962. Iyo nyandiko iyo uyisomye irimo ngo amategeko ngira ngo ni 19 cyangwa angahe ngo y'abatutsi, ko baziganza mu bandi, ko bazakora ibi, ko bazakora ibi, ko bazakora ibi. Iyo nyandiko iyo uyisomye uyibona isa n'ikintu kigeze kubaho mbere, ngira ngo mu kinyejana cya 19 n'itwari tariki ya 18 cyiswe Protocols of the Elders of Zion, protokolo y'abantu bakuze ba Siyoni, bivuga ngo ni Abayahudi, umugambi bafite ukwizigaranzura no kuzategeka isi. Izo protokole ni ikintu cyakoreshejwe cyane n'abanazi bajustifia ko kubwira ngo ni nko kubwira abandi abanyaburayi ngo nyamuneka mwitabare, muzitabare, muzica Abayahudi nk'urwego rwo kwitabara. Icyo ni kimwe. Hari ikintu cya ideology cyaje cyitwa Hima Tutsi Empire, nabyanditseho n'inyandiko ndende. Hima Tutsi Empire uyisanga no mu bintu muri ideology ya FDLR na Alire, ariko ntabwo ari ya nyuma ya jenoside, ni ikintu cyabayeho mbere. Ureba ko hari ikinyamakuru cy'Isibo cyo muri 19 mu ntangiriro za 1991 kiswe ngo uruhugu nzozi Hima Tutsi. Icyo ikintu rero uruhugu nzozi, ubwo ruhugu sinarinze ko ariyo translation cyangwa traduction ya empire. Icyo kintu cyasohotse muri iyo kinyamakuru cy'Isibo cyagiye gisohoka mu binyamakuru byinshi bya Hutu Power. Byo bikoreye iki? Icyambere gukanga abantu kuvuga ngo muramenye aba bantu twebwe turimo dutegura kwigaranzura nimutadufasha kugira ngo tubikize amaherezo nimwe. Ku buryo byagezaho banandika ngo
ngo gahunda ya Himatutsempa ni ukuzafata guhera kuri Indian Ocean, inyanja y'Ubuhinde kugera kuri Atlantique. Icyo kintu cyagize ingaruka zihe? Muri 1998 hari ibihugu byaje ngo kurwana kuri Kabila, bavuga ko ari urwego rwo gutabara. Iyo mvugo Mugabe yarayikoresheje, iyo mvugo mu yari ibinyamakuru bya Namibia byayikoresheje. Aha muri Tanzania ibinyamakuru n'abanyapolitiki bamwe barabyandikaga. Bivuze ko iyi narrative cyangwa iyo mvugo ikubiye mu ngengabitekerezo yakwiye mu mitwe y'abantu, kuvuga ngo nimudufashe twikiza aba bantu, nimutadufasha kazababaho. Iryo jambo balkanisation ni ukuvuga ngo barashaka gutwara igice kimwe, u Rwanda rashaka gutwara igice cyarwo, ibindi bisigaye byirwariza. Ibyo bintu baragiye babibiba mu bantu, bamwe barabifata. Hari umunyapolitiki umwe wo muri Nord ya Congo, ngira ngo anaherutse no gupfa, Honoré Ngwanda yarabikoresheje. Umuntu wigeze kuba vice president wa Congo witwa Herodian Ndombasi, bigeze kwica abantu muri Kinshasa n'amajyaruguru ya Kivu, bugira ngo muzaje mureba amajosi yabo n'amazuru yabo. Ari umunyapolitike ukomeye w'igihugu cya Congo. Ibyo rero biba bikubwiye ngo ingengabitekerezo iba yavuye muri rubanda yegeze muri politiki. Ibyo ni ibintu icyo gihe byavuzwe ko n'abasenegale n'abakibose urumva byabaye ikibazo. Iyo wavuze ishusho y'umuntu bigeraho, icyo gihe abo wabwiye bareba icyo wavuze iyo shusho uko iteye bakicuba. Aha muri Tanzania hafi aha ngaha muri 1995 ngira ngo na 5 hari umuntu w'umupasiteri uva mu bwoko bw'abapare bishe ngo kubera ko ngo afite ngo isura ishusho bashushanyije. Urumva ideology kenshi ijya no mu bintu bya physionomie, uburyo umuntu asa. Ariko icyo kintu cyo gushaka alliance ni ukuvuga ngo gushaka amaboko mu bandi, bagiye bagikoresha. Muri Afurika mu bihugu bya SADC iyo mvugo yigeze kugaragaramo cyane, ariko ntabwo yatangiye icyo gihe. 91 hari ikinyamakuru cyo muri Tanzania cyabyanditse, hari ibinyamakuru byo muri Kenya byabyanditse, hari n'ibyo muri Uganda byabikoresheje. Icyo kintu ya menace yo kuvuga ngo hari menace ya Himatutsi Empire. Icyo muri aka karere muratubwira ko gishobora kuba cyaragiye cyifashishwa mu gushaka amaboko yo gukomeza umugambi wa jenoside hanze y'imipaka y'u Rwanda. Niho turi rwose, turavuga muri Afurika hirya no hino. Reka twerekeze i Maputo mu kanya. Innocent Habumugisha turi kumwe hano muri studio aratubwiye ngo bo bagiye bashaka kujya muri Mozambique, ngo kuko bari bababwiye ngo Mozambique ngo niho hantu bashobora kuba nta kibazo bagira. Aratubwira ati ugezeyo ukanareba wasanga ugereranyije ho ntabwo usangamo abaturage gusa, usangamo abantu bize barafite n'amafaranga. Turi kumwe rero na bwana Iyamuremye Jean Damascene muri iki kiganiro tuguhaye ikaze nanone. Murakoze bwana Warureke. Turaganira ku ikwirakwizwa ry'ingengabitekerezo ya jenoside, nicyo twahereyeho. Turibuze no kuvuga kuyihakana no kuyipfobya uko bihagaze aho mugiye muri. Reka duhere kuri icyo cy'ikwirakwira ry'ingengabitekerezo ya jenoside. Aho hantu muri Mozambique, umuntu yareba ku ikarita ya Afurika abona ari kure y'u Rwanda. Ho bihagaze bite? Murabibona birahari? Reka mbanze nse n'usobanura Mozambique uko imeze nuko abantu bahageze. Mozambique ni igihugu kinini koko kandi kiri kure y'u Rwanda nk'uko ku ikarita bigaragara.
Abanyarwanda bageze muri Mozambique nyuma ya 1994 binjirira hafi n'umupaka na Tanzania, buryo bari mu nkambi ya hano bitwa Nampula. Ni benshi bageze muri iyo nkambi. Noneho nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, harimo abantu bakuze bize, baza gusanga hari opportunity nyinshi z'ubucuruzi, baza kubona navuga amafaranga, abenshi bava mu nkambi bajya mu mijyi itandukanye igize igihugu cya Mozambique. Mu by'ukuri ugiye kubara rero nk'abanyarwanda bari muri Mozambique, usanga ari benshi barenga nk'ibihumbi nka 5. Ariko bibumbiye cyane mu kazi gatandukanye k'ubucuruzi, kuko abize bakora mu nzego za leta n'iz'abikorera ntabwo ari benshi. Abenshi rero bamaze kubona amafaranga bagiye basohoka bakajya mu bihugu by'i Burayi, ku buryo wenda basize imiryango yabo muri iki gihugu. Nyuma haza kwinjira abandi bantu baturuka mu miryango yabo itandukanye, kuko bari bamaze kubona ko hari opportunity nyinshi z'ubucuruzi. Nibutse ko iki gihugu cya Mozambique cyari cyarakonejwe n'Abaportugal, baje kukivamo bakirukanwemo muri za 1984. Abaturage baho basigara basa naho ibikorwa by'ubucuruzi n'ibindi bikorwa by'iterambere basa naho babiretse, bagira ibibazo bikomeye cyane. Nk'umuturage kugira ngo agure ibyo akeneye yakoraga ibirometero birebire cyane. Abanyarwanda rero bahageze babaye nk'ababafasha kugira ngo bazibe icyuho cy'Abaportugal. Mu by'ukuri rero magingo aya usanga abanyarwanda bashishikajwe cyane n'ibyo bikorwa, buryo kubabona mu bindi bikorwa usanga bigoranye, baba bibereye muri ibyo bikorwa cyane by'ubucuruzi. Nta bibazo by'amacakubiri mwe muhura nabyo cyangwa byo gukwirakwiza urwango nk'uko abatomo babivuga bati mu karere k'ibiyaga bigari ho birahari? Uretse kubona wenda abantu bashobora kugira urwikekwe ku bantu runaka, nk'uko umuntu ugeze kubivuga, bashingiye ku burebure bw'umuntu n'amazuru, ariko batinya kubivuga no kubimenyesha abanyagihugu, kuko batekereza ko wenda abanyagihugu babimenye bashobora kubabwira bati mubasubize mu bihugu byabo, cyangwa bakaba interese ku byo bakoze. Ariko rero ntabwo abanyarwanda bajya mu macakubiri cyane, kuko basa naho babikora navuga wenda mu bwihisho, iyo nta upfa kubibona. Urakoze cyane. Reka tunyarukire i Lusaka mu gihugu cya Zambia. Hariyo Jean Damascene Nyamuganza, turi kumwe kandi naha muri studio n'uwabaye aho ngaho. Mwebwe i Lusaka Mozambique baratubwira ati bibereye mu kazi, niba banabivuga barabyongorerana, ariko nta mwanya wabyo bafite, ngo banafite n'impungenge ko abanyagihugu babe batahuyeho babohereza iwabo. Aho i Lusaka ho bimeze bite bijyanye n'ikwirakwira ry'ingengabitekerezo ya jenoside? Ngira ngo Damascene mu gihugu cya Zambia ntashoboye aravuga, ariko kumva neza. Noneho turakumvise. Murakoze kumpa ijambo. Ino muri Zambia urebye navuga ko hari ntuze tremendous shift behavior. So ino shift behavior mu mimerere y'Abanyarwanda batuye ino yahindutse nyuma y'uko leta yacu izana embassy hano. Urebye imbere y'uko tubona embassy hari iterabwoba koko, nyuma abantu bakumva ko batajyanye mu Rwanda, batasubira mu Rwanda, babica. Nyuma naha
bigatuma babaho mu ntugunda urebye. Kuko bamwe bavugaga ko ngo iyo ngo umuntu asubiye mu Rwanda bahita bamufunga cyangwa bakamwica, nyuma ibyo bigatuma benshi bakomeza gukomeza umutima no mu mitwe yabo bad image about Rwanda. So nyuma y'uko rero tubona embassy, there have been really a shift in the behavior and the perception of what Rwanda is all about. Yeah, so ibyo ngibyo nabibonye ku giti cyanjye kuko mpamaze imyaka myinshi cyane. None Bwana Damascene, urashaka kutubwira ko ambasade se yakoresheje ubuhe buryo kugira ngo abantu bahindure imyumvire n'imyitwarire ugereranyije n'uko bavugaga igihugu bavuyemo cy'u Rwanda? Yego, murakoze kumpa icyo kibazo. Nambase inigifungura hino, they use a system that was my personal observation, which I can call an open door policy. Gerageza ukoresha ikinyarwanda. Yego, yeah, bakoresheje systeme yo gufungura imiryango, nyuma n'umuntu wese nakumva ko ari welcome kujya kuri embassy. So nibyo byarakoze rwose kuko buri gihe embassy yimagaraga inama se yenda hari nk'umuganura, kwibuka n'iyindi minsi mikuru y'igihugu cyacu, abantu bazaga ari benshi. Bari aho ngaho, bari mu murwa mukuru cyangwa? Yego Damascene, abanyarwanda bari aho ngaho, abo wavuze uti bamwe bahinduye imyifatire n'imyumvire, bari mu murwa mukuru, bari mu migi cyangwa bagiye bari no hirya no hino mu byaro? Okay, murakoze kumbaza icyo kibazo. Abenshi ntabwo bari mu mujyi cyane kuko abenshi baba mu bucuruzi, so bamwe bagiye mu turere turimo popire kugira ngo bacuruze neza, ariko iyo hari inama abantu baraza benshi cyane kuko ndibuka nkora intuze risi abantu bari nk'ibihumbi 4, nyuma bikagira ku bihumbi 6, gutyo bikagenda bihinduka iyo hariho inama. Urakoze cyane. Nyemerera tugaruke hano muri studio, Bwana Habumugisha, hariya muri Zambia wabayeyo, umwuka wari umeze uti? Wenda ugomba kuba warabayeyo na ambasade itaraza. Nibyo koko Bwana Cleophas, mu gihugu cya Zambia nabayeyo imyaka 18. Nagezeyo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere mu 1997. Twebwe rero tuhagera mu gihe cyacu muri 1997 hari abanyarwanda bake cyane babarika. Tugera no mu nkambi yaho, kuko hari inkambi ebyiri, hari inkambi bita Maheba iherereye muri Northwestern Province, aho bita mu mujyi wa Solwezi, hafi y'umujyi wa Solwezi. Hakaba n'indi nkambi bita Mayukwayukwa iherereye mu burasirazuba bw'igihugu, Western Province, aho bita Kaoma District. Donc mbanze wenda nse n'uguha ishusho kuri izo nkambi zombi se hagerwa kuki kugira ngo bayigushyiremo. Iyo ukanegeye mu gihugu cyabo kwidekarara nk'impunzi asylum seeker bakaguha ubuhungiro, iyo baje kudukuvura ko uri umuhutu bakujyana muri Maheba. Iyo basanze uri umututsi cyangwa ufitanye amaraso n'abatutsi bakujyana Mayukwayukwa, kuko nabo bazi ko kubavanga ari ikibazo, bashobora kujyana ibibazo, kuko hari kesi zagiye zigaragara mu nkambi ya Maheba, umuntu bakamutera, bakamukubita, bakamutwikira, bakanamutema. Kubera iyo mpamvu barabatandukanya bakabajyana muri iyo nkambi. Uko niko kuri. Twebwe rero tuhagera twari tukiri bakeya,
urumva ko nubwo twahabaga bamwe babaga Marikoko abandi baba Maheba ntaho bahurira. Twebwe twaje kuhava tujya kuba mu murwa mukuru wa Rusaka. Papa yarabonye akazi nk'umuntu wize, n'abanyarwanda bari babashije kugenda biga b'abadogiteri n'abaganga bagendaga baza gake gake mu murwa mukuru. Bamwe bari bafite udushoro, bamwe bakanacuruza. Naho icyo gihe ingengabitekerezo yari kiri hejuru cyane. ikagaragazwa n'iki icyo gihe? Yagaragazwaga nuko nko mu gihe habayeho nk'ibirori, habaye ubukwe, bakaba bazi ngo kanaka yagize ubukwe, bagomba kumenya ngo se yashingiye kwande, yashingiyeho kwande, yashingiye umukobwa bavanye mu Rwanda, automatique ubwo bukwe ntabwo babutahaga. Yashingiye umukobwa wavuye mu Rwanda, wenda ura mukobwa bavuze ko ari umututsikazi, reka ubwo bukwe ntibabijyagamo. Ugashiduka waratanze za invitation barazakiriye, ariko umunsi w'ubukwe wagera muri sare ukabona murimo mwenyine. Iyo cyo ni ikimenyetso kimwe cyabigaragaza. N'ubu ngubu mpamya ko bikiriho, hari ubukwe butataha n'abantu runaka kuko harimo umuntu wo kwa kanaka. Iyo ni impamvu imwe. Indi mpamvu yabigaragazaga nanone mu myitwarire ya community. Ntabwo washobora gusanga aho bicaye, aho bari. Ndibuka hari umugabo wari ufite icyokezo, ubu yagiye muri Amerika ngira ngo bamwitaga John White. Yari afite imisatsi y'umweru, bajyaga bamushinja ko ari umututsi. Yari afite akabari kagira n'icyokezo, ariko ntabwo abantu bajyaga kunywerayo. Natwe twari abana bato, ariko bari baratubwiye batuzajya hariya n'akazi kazamuroga. Azamuroga. Ni urugero, nibwo buzima bwari bubaye izo ni muri za 2000, 2000. Bigenda iyo myumvire igenda igumaho gutyo kugeza igihe twese twabayeho tugira n'ubwoba cyane, no mu Rwanda tubatinya, kugeza igihe muri 2010 igihe ubwanjye nafashe umwanzuro wo kuza no mu Rwanda. Turi bubigarukeho ariko ukiraho uriyo aho ngaho mu nkambi, uretse icyo cy'ubukwe, ibyo ari byo byose mu bahunze hari abari baragize uruhare muri jenoside, mwe mwagiye muri abana bo babagamo bihishe, babagamo bate, babayeho bate? Kuko muri Kongo bareruye bajya mu mitwe ya gisirikare, ahandi nko muri Zambia ho babagaho bate? Muri Zambia naho bameze nk'aho beruye, kuko no mu nkambi ya Maheba hari zone imwe ituyemo abanyarwanda benshi cyane. Harimo abantu n'ubu ngubu bakitwa amazina bakoreshaga mu gihe cya jenoside. Hari abantu bitwa ngo Kenzi, hari umuntu witwa ngo Tranti. Iyo wumva bamwita ngo Tranti, ni umuntu wishe abantu 30. Ntabwo azatinya kwicara ngo bisubiremo nk'utera buraga ati jyewe nitwa Tranti kuko nishe 30, jyewe nitwa Kenzi kuko nishe Kenzi wacu ku musozi niko bari banzi. Nk'umuntu nk'uwo ntabwo yihishira. Ntabwo umuntu aza amara kunywa urwagwa amaze kurusinda, ntabwo azatinya kukubwira ati jyewe nasize nishe abantu benshi mu Rwanda nawe nakwica. Ibyo baracyabivuga n'uyu munota. Nk'ubwo ngubwo rimwe twigeze kuba twajya mu nkambi n'abantu ba diaspora, tujyana n'abadiaspora na minisitiri waraturutse n'icyo gihe hakiriho Marcel Gatsinzi na delegasiyo ye, tujya mu nkambi gukangurira abantu kuko twari twamaze kugera mu Rwanda, kubabwira ngo batahe mu Rwanda amahoro. Ariko tuhageze bakadushyira ku ruhande bamwe bakatubwira ati jye mvuga ku musozi w'iwanyu Maraba, hariya batubwiye ngo nuba mukuru uhanyweye n'amazi baba bagushyiremo itupfa, ntabwo bashaka abantu baba bagira icyo bakora n'abatutsi hano muri leta mupfa. Ubwo urumva ko iyo myumvire n'imitekerereze iracyabarimo. Uretse n'ibyo ngibyo, no mu nkambi ubwaho iyo bagutahuye ko ufitanye isano mu maraso ufitanye mu isano n'amaraso ya Gitutsi, byanga bikunda barakumenesha, baragutwikira nijoro. Hari kesi nyinshi naza wenda kugukorera research ngo n'amazina yabo, bagiye batwikira bakamenesha HCR ikabavana mu gitaraganya bakabajyana mu nkambi ya Marikoko. Ibyo nabyo biragaragara mu nkambi. Ikindi kigaragara nanone ni uko mu nkambi habamo ubwoba bukomeye cyane. Buriya ntago n'umuntu ufitanye umuntu wenda mu Rwanda bavugana, ntago ashobora kubabwira mvuye kuvugana na Innocent mu Rwanda, arabibahisha kuko bavuga ati nimbibabwira bahita bangirira nabi. Iyo nayo nindi nzira yerekana ingengabitekerezo ibikibarimo. Indi wenda ya nyuma ibigaragaza cyane cyane ni igihe habayeho wenda umuntu yitabye nk'Imana mu gutabara. Hari igihe umuntu ashobora gupfa akavuga ati iriya nkotanyi se yapfa nimuyireke ifiri mushaka muyijugunye mu mugezi. Ibyo nabyo barabivuga, nabyo nta banga riba ririmo. Ayo magambo yose rero aba kigaragaza ingengabitekerezo. Wenda icy'umwihariko gikomeye cyane muri byo abakoresha social media. Hari abakoresha social media bahinduye amazina, nabo bazikoresha bapublishinga
stories zijyanye n'ingengabitekerezo. urashaka kutubwira muri iki kiganiro ko hariya hirya no hino muri Afurika ariko by'umwihariko aho muri Zambia aho wabaye hariya abantu bakitwa amazina batihisha ngo bakenze ba 30 cyangwa bahinduye amazina nk'uko hamwe muri ko abagiye bafatwa bamwe Tom yatubwiraga na Kabuga ejo bundi yari ahinduye amazina ahandi ho nta n'ikibazo ntibihishira. Aho ngaho wenda nkagarukaho nitonze tutaza kubyitiranya. Hariya navuga hari ibyiciro bibiri ku bijyanye n'amazina. Hari abantu bahinduye amazina yabo, nimba witwaga Cleophas Barore cyangwa Habumugisha Innocent, ukaba wahindura ukitwa wenda Thomas Nahimana cyangwa se Thomas Ndarusha cyangwa se Barushimana Innocent. Abo bahinduye ni abazi neza ko hano bashakishwa, bari shuwa, bazi ibyo bakoze. Abo bo ntago nigeze mbavugaho kuko barahari bahinduye n'ubwene gihugu, bavuye mu Munyarwanda n'Abarundi, abandi n'Abanyamurenge b'Abakongomani. Abo barazwi na leta irabizi ko bahari, leta ya Zambia irabizi. Noneho icyo navuze, bimwe mu Rwanda bavuga ngo izina ry'akabyiniro, akabyiniriro nimba ry'ikivugo, nimba nitwa Habumugisha Innocent, ariyo mazina yanjye n'amategeko yemera, ukitwa Alias Kenzi, Alias Kenzi cyangwa Alias 30. Ya Alias rero 30 izivuga ku mubare w'abantu wowe wishe. Iryo ntabwo ngari barimo ukandagiye mu nkambi ya Maheba nuramuko ugize amahirwe yo kuhagera, uzabwira ati umusore twahuri Kigali witwa Innocent yaramwe muzanyere ku muntu witwa 30, muzanyere ku muntu witwa Kenzi, barahari bari mu nkambi ya Maheba. Nshuti mukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya, turaganira ku ngengabitekerezo ya jenoside hirya no hino muri Afurika uko imeze, uko bihagaze n'igikorwa ariko kugira ngo icibwe intege cyangwa iranduke burundu, ariko turanaganira ku bijyanye no guhakana no gupfobya. Ese ubwo abo bantu bakenze na 30 ubwo bo ngo ntibagomba no kwihishira. Reka dusubire Kinshasa, hariyo ambasaderi Vincent Karega turi kumwe muri iki kiganiro. Kimwe mu bibazo bikomeye uku kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kubaye kiriho ni ikijyanye na double jenoside, ibintu bavuga ngo habaye jenoside ebyiri. Tom Ndahiro yigeze kubikomozaho, ndetse bakavuga ko iyo jenoside ya kabiri yakorewe abahutu ngo yaba yarabereye aho muri Kongo Kinshasa. Aho ngaho muri icyo gihugu murimo muhagarariye mu Rwanda, iki kibazo diplomatikoma muhanganye nacyo mute, gihagaze gute? Kiremerwa babyakira gutyo n'Abakongomani? Hari ababyakira gutyo, hari n'ababikoresha ku nyungu za politiki, nko kuvuga ngo nibafata ubutegetsi bazarwanya iyo migambi y'u Rwanda nyine yo kwagura igihugu ifatira kuri Kongo, banarwanye impunite yuko Abanyarwanda baba bariciye abandi Banyarwanda muri Kongo, ndetse bakanisasira Abakongomani. Hari n'abatanavuga ko bishe Abanyarwanda, ahubwo bavuga ko bishe Abakongomani. Muri rwa rwego rwo kubaka cya cyuka cy'ubugome bw'u Rwanda no kuza gufata igihugu, byubatswe nk'uko Tom yabivuze mbere ya jenoside, ariko nyuma ya jenoside hakagenda hiyongeraho ibindi bivuga ati bwa bugome twababwiye si ngubu, baje hano bamaze abantu bakabyitirira urugamba rwa Kabila afata ubutegetsi, bakabyita ko aho yanyuze hose abantu bashize nubwo nta gihamya, kandi bagakomeza babihuza n'u Rwanda. Ariko bose siko babyumva, uko ibigihe bigenda bibisana, turasobanura n'abandi barasobanukiwe ku bwabo, ku buryo bazi ko hari ibibazo bafite bidafitanye isano n'u Rwanda n'Abanyarwanda, ahubwo byashakirwa ibisubizo muri bo. Tukaba tunafite n'ubutegetsi bushya ubu ngubu bugaragaza ko bushaka kubana n'u Rwanda, noneho babandi batabishaka ari bo bahagurutsa izo raporo kenshi zitagira icyo zihagazeho. Kuba rero badashyigikiwe n'ubuyobozi birabavuna gukwirakwiza ibinyoma, noneho n'abandi bantu badakunda ibinyoma bakora za enquete, n'uruhare tugira mu kuganira n'abanyabwenge, ari amadini, ari abanyapolitike, ari abanditsi, bigatuma bya bitekerezo bigenda bibura isoko,
n'uburyo interahamwe zigenda zihashywa mu gihugu cya Congo nabyo birazijegeza, abavugizi bazo ntibagaragare ku bwinshi, impact iragenda ikendera. Urakoze cyane ambasada, ariko nanone mugifite ijambo, byumvikana bite ukuntu bimwe mu bikorwa by'aba bagendera kuri iyo ngengabitekerezo ya jenoside y'ironda bwoko bagiye bakora ibikorwa ubundi Kongo yakabaye yamagana ibintu byo guhohotera abagore n'abakobwa muri icyo gihugu? Bishoboka bite ko ari bo bumvwa kuruta uko u Rwanda ruvuga rutari ko aba bantu baranabakorera ibyaha hano? Bamaze imyaka 26 batera ubwoba aho bari, kubavuguruza kandi muri bucumbikane hari abo bitera ubwoba, kuko hari abagifite intwaro, hari abashoboye kubaka ubukungu, hari abagura ndetse n'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze cyangwa ubuyobozi gakondo, hari abarongoye, hari ababyaye, mbese barivanze muri sosiyete, n'ingengabitekerezo yabo iravanga, hakiyongeraho n'icyo kintu cy'iterabwoba, umuntu ntiyifuze kwiteranya. Hari naho bavuga ngo barategeka kurusha uko nk'ingabo cyangwa ubutegetsi bw'igihugu bwategeka. Ni nayo mpamvu ubutegetsi bushya buriho buteganya imigambi mishya yo kongera ingufu, haba mu gisirikare, haba mu miyoborere, muri ibyo bice byose bakwirakwiyemo bya za Kivu zombi, ndetse n'ibindi bice by'igihugu birengeye za Kivu zombi. Aho ngaho ngira ngo ni nacyo kibazo cya nyuma nshaka kubabaza, ko turagana ku musozo w'ikiganiro. Aho ngaho mu guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside, guhangana no guhakana no gupfobya, hari urugamba twavuga rukorwa mu buryo bwa gisirikare bwo guhangana n'iriya mitwe, ariko kandi turashaka no kumva uwo muri Zambia mu kanya aratubwiye kuva ambasade yacu yahagera hari icyahindutse mu myumvire. Mwebwe nka ambasade mukora iki muri iki gihe cyo kwibuka cyangwa no mu bindi bihe bisanzwe kugira ngo mube mwagarura benshi mu bumwe bw'Abanyarwanda kuruta ko bakurikira amacakubiri? Icya mbere, natwe dufite ambasade ikinguye itanga serivisi ku Banyarwanda zijyanye n'impapuro, zijyanye n'ibyemezo cyangwa ibikorwa bashaka guharira bene wabo cyangwa inshuti zabo kubafasha mu Rwanda. Icyo kiroroshye. Icya kabiri ni ibiganiro bitandukanye, umuntu ku muntu cyangwa n'inzego, ari abayobozi bari ku butegetsi, ari abanditsi, ari abakuriye amadini, ari inzego z'urubyiruko, iz'abagore, abo tubonye umwanya wo kuganira tubumvisha ko u Rwanda rutaje gufata ubutaka, rutaje gucukura amabuye y'agaciro, ahubwo tuje gukora umubano wubaka ubumwe, wubaka amajyambere hamwe, wubaka amahoro y'akarere. Turi igihugu cyubahiriza amahame y'ubumwe bwa Afurika ndetse n'amahame y'umuryango w'abibumbye, ko tutari uko batuvuze, ahubwo ko ari ibitekerezo, ko ari ingengabitekerezo y'abakoze jenoside, ahubwo dukwiye gufatanya twese tukabahashya cyangwa tukabafasha gusubira mu gihugu cyabo, kuko hari n'abatekerezaga ko u Rwanda rudashaka ko baba barutahamo ngo bahere Kongo, mbese bakagira nk'impuhwe ati bariya abantu bababujije gutaha iwabo. Hari kominikasiyo nyinshi, kuko nabivuze mbere, si ingufu gusa z'interahamwe, hari n'abazungu babuze inyungu mu ma ONG yariraga ku mpunzi, hari n'abari allié b'igihugu kiyoborwa na Habyarimana, hari harimo abategetsi, hari harimo abantu ba business bafitanye amasano, ndetse no mu karere ka Grand Lac, ku buryo izo nzego zose zarakoreshejwe, ariko turagerageza kandi turabona bibyara umusaruro. N'abakora izo resistance cyangwa badashaka kuva ku izima kubera inyungu za politiki, no mu gihugu ari n'abakongomani babigenderaho, barasekwa kandi ubona atari bo bakwegukana amajwi haramutse habaye amatora cyangwa
ibindi bifuza kugeraho mu buryo bwa politiki. murakoze cyane honorable ambassador, ndatekereza ko iryo jambo ry'icyizere musorejeho mugira muti abagendera ku macakubiri n'ubwo haba amatora ntibatsinda ahangaha muri Kongo Kinshasa. Reka tubashimire, mwakoze kwitabira iki kiganiro. Murakoze namwe, umunsi mwiza. Murakoze cyane. Reka twerekeze hakurya i Brazzaville tugana ku musozo. Asiya, muri ibi bihe byo kwibuka cyane cyane mu nyuma y'iyi myaka y'uru rugendo rwose rukozwe, ikibazo cyo guhakana no gupfobya jenoside kirasa n'ikigenda gitera intera cyane cyane mu mahanga. Aho muri muhura nabyo cyangwa nta bihari mukurikije uko mwe mugenda mubibona? Murakoze Barore. Hano Brazzaville naho duhura nabyo kubera ko nk'iyo ibihe byo kwibuka byegereje, urabona twibuka ku itariki 7, usanga hano nk'abanyarwanda ba kera baje hano nko ku itariki 6 usanga bibutse ngo bari kwibuka ihanuka ry'indege, ugasanga baradutanga ni nko nabyita ko ari nko gusabota. Hari n'abadodesha imipira bakambara imipira ya Perezida Habyarimana, ngo nabo bari kwibuka, nko ukabona ko harimo nk'uburyo bwa sabotage. Ariko iyo niyo sabotage mbonamo mu bihe byo kwibuka, kuko nabo bahita bavuga ngo bari kwibuka. Ariko nk'uko byagiye bigenda mu myaka ishize, diaspora ifatanyije na ambasade, mu gihe cyo kwibuka twibukiraga hamwe, tugahurira hamwe abanyarwanda bose baba Brazzaville, tugatumira n'inshuti z'u Rwanda n'abanyamahanga, tukagira abantu batanga ubuhamya, tukagira n'amahirwe mu bantu bitandukanyije n'abo ngabo bavuye mu buhunzi bakemera gufata ibyangombwa, tukagira amahirwe nabo bagatangamo nk'ubwo buhamya. Usanga hari indi shusho bihindura, hari indi shusho byerekana ko nk'abantu nk'urubyiruko, nk'abana babo cyangwa nk'abanyamahanga, ku myumvire yindi bari bafite cyangwa ibindi bintu bari barabwiwe, usanga ko harimo ubunyuranye bitewe n'ibyo bari kumva mu buhamya, bakabona ko ibyo bintu ari iby'ukuri, ari ibintu byabayeho. Urakoze cyane Asiya, turagushimiye, wakoze kwitabira iki kiganiro. Urakoze cyane namwe Barore. Reka twerekeze, ntabwo twasoza ikiganiro tutavuganye na Nyamuganza Jean Damascene uri i Rusaka. I Rusaka twabyumvise hari abanyarwanda benshi, ariko bavuze muti ambasade yagize umumaro. Ese ubona muri uko kugira umumaro iby'ingengabitekerezo ya jenoside mwabitubwiye, ariko se ibijyanye no guhakana no gupfobya byo bigenda bicika intege cyangwa nta n'ibyo mwagiye muhabona? Murakoze cyane kongera kumpa ijambo. Nk'uko nabivuze byarahabaye cyane, nyuma ya embassy bigenda bigabanuka. Nicyo nabivugaho muri ino minsi, nuko iyo dukoze yenda habaye kukwibuka, usanga intuze mu bivugwa kenshi ni ibyabaye, ariko mu gusoza n'amagambo navugwa menshi cyane, naho mu Rwanda rwacu rugeze, naho leta yakoze imirimo myinshi cyane kugira ngo ive mu gihirahiro cy'ibibi. Nyuma buri munyarwanda abone what I can call the new day. It's like ibyo bavuga mu Gifaransa, après la pluie le bon temps. Nunarebye rero no mu myumvire yino,
n'abantu bino cyane abanyazambiya bavuga cyane aho u Rwanda rugeze ubu ngubu. Iyo ngendana n'umuntu. Murakoze cyane bwana Damascene, namwe kuri iryo jambo musorejeho muti ubona mu by'ukuri u Rwanda rumaze kumenyekana. Turabashimiye kuba mwitabiriye iki kiganiro. Nimunyemerere twerekeze i Maputo naho dusozanya na Iyamuremye Jean Damascene. Iyamuremye i Maputo, mwebwe muri iki gihe watubwiye uti mu by'ukuri bagiye mu bintu by'imirimo, ariko dusoza noneho haba hari bimwe mu bibazo mujya muhura nabyo? Ese kuba aho ngaho ngira ngo naho hari ambasade y'u Rwanda, uruhare rwa ambasade y'u Rwanda mu kugarura isura nziza y'u Rwanda muri abo banyarwanda, ariko no kubashishikariza ubumwe bw'abanyarwanda kuruta ibindi barimo, nubwo baba bari mu mirimo yabo ariko u Rwanda bararuteye umugongo. Ambasade kuva ihageze yabamariye iki? Murakoze Barore kongera kumpa umwanya wo kugira icyo mvuga. Nibyo koko, aho ambasade y'u Rwanda muri Mozambique ifunguriye amarembo, hari ibintu bikomeye cyane byahindutse ku myumvire y'abanyarwanda bari muri iki gihugu. Ambasaderi akihagera, niko bisanzwe Jean Claude, hari imbaraga nyinshi yashize mu guhuza abanyarwanda. Hari inama nyinshi yagiye atumira abanyarwanda benshi bakazitabira, kandi mbere batarashoboraga kuzitabira ubwo hari diaspora gusa yonyine, bakaza ari benshi. Hari n'igikorwa gikomeye twari twatangiye gukora, igikorwa cy'umuganda. Twari twatangiye gukora igikorwa cy'umuganda dufatanyije n'abanyagihugu baba muri iki gihugu ndetse n'indi miryango mpuzamahanga. Igikorwa cy'umuganda cyitabiriwe n'abanyarwanda benshi cyane ndetse n'abanyagihugu baba muri Mozambique, ndetse baragishima, ariko cyazamuye n'imyumvire ku banyarwanda bahatuye, bumva ko noneho u Rwanda ari nyabagendwa, ari u Rwanda igihugu cyiza, ndetse ko abanyarwanda ari bamwe, nta vangura bakwiye kugira. Murakoze cyane. Rero yego, murakoze, turabashimiye. Twavuze ko turimo tugana ku musozo w'ikiganiro. Uragira uti umuganda watumye abanyarwanda bongera kugenda bashirana urwikekwe, baragenda bajya hamwe. Ubwo n'abataraza muri iyo gahunda y'ubumwe muzakomeza kubashaka. Murakoze, turabashimiye. murakoze namwe rwose, niko bimeze, kandi ibintu birimo biragenda neza amagingo aya ngaya. Murakoze cyane. Tugarutse rero hano muri studio kandi tugana ku musozo, bwana Innocent, mu by'ukuri watubwiye uti bamwe barihishahisha, abandi ntibihisha, bamwe baracyafite urwikekwe, abandi baracyitwa amazina ajyanye n'ibikorwa by'urukozasoni bakoze muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ariko nanone we waragarutse. Biroroshye ko umuntu acika izo nkambi zimeze gutyo akagaruka mu buzima bwo kubona abantu bose nk'abavandimwe kandi nk'abanyagihugu kimwe, abenegihugu? Murakoze cyane. Mu by'ukuri uri muri iyo nkambi ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko imyumvire bafite iracyari hasi cyane. Baracyafite imyumvire iri hasi iterwa na ba bantu n'ubundi bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi, bayibashyiramo bagamije icya mbere kugoreka ukuri, kugoreka amateka kugira ngo bitazagarukaho cyangwa se wenda bajijishe. Icya kabiri babikora bigiza nkana kugira ngo n'ubundi barebe ko bakwepa bya byaha. Ikindi cya gatatu babikora mu nyungu za politiki, kugira ngo bagire politiki, barebe aho bava bagera muri politiki wenda yabo bafite cyangwa barimo. Rero ruriya rubyiruko ruba ruri kumwe nabo bakorerayo politiki kureba cyangwa bashaka imibereho. Nanone aho ngaho twaza kubishyira mu byiciro. Hari abakorerayo politiki full time, hari n'abibereye mu by'imibereho batajya muri politiki. Ntabwo ari bose. Rero bagamije mu nyungu za politiki zabo, bagamije kubigenderaho babeshya, batanga amakuru atariyo. Niyo mpamvu urubyiruko rwinshi biba bigoye kuba rwakwigobotoramo rukavuga ngo genge mu Rwanda nsanga abandi, twubake igihugu cyacu, tukigire igihugu twifuza, tukigire igihugu umuntu wese azifuza. Byabagora kuko banamumenye ko afite igitekerezo cyo kuza, bashobora kuba babigiriramo ibibazo.
mfite urugero rw'umwana wenda reka no kumuvuga amazina kuko ari kuri public uherutse kugera hano mu Rwanda n'igihe bamwakiriye arahari mumukeneye namubagezaho. Yashatse kuza ise aramubuza burundu, ajya kuri HCR sajyayo kumubloka ntiyaza, ajya ku biro by'impunzi kugira ngo arebe ko yaza ise aramubloka. Umwana afata umwanzuro yishakira tikeye atega bisi arazagira hano i Kigali, anyandikira ari ku Rusumo ndamwakira ndamucumbikira, arahari hano i Kigali, afite amateka nawe yaguha n'uburyo n'inzira yabinyujijemo kugira ngo abashe agere hano. Urumva rero nimba umwana umwe ahari kandi akaba abasha gutanga ubuhamya abutanga kuri se wamubyaye, urumva ntabwo abamwanga atanabeshya atanamubeshya atamuhimbiye, ubwo hari n'abandi benshi bafite izo kesi. Amakuru y'uko u Rwanda rumeze barayabona, abo bari muri izo nkambi wavuze zitari mu mijyi? Amakuru yo barayazi 100% banayabona, ntawe kwitwaza ko atayafite. Ntawe kwitwaza ko atayafite. Urakoze cyane Tom Ndahiro. Uyu munsi watubwira ko ikibazo muri Afurika muri rusange igikomeye ni ikihe? Ni ingengabitekerezo ya jenoside ikwirakwizwa cyangwa ni uguhakana no gupfobya nk'uko ubona nko mu mahanga ya kure guhakana no gupfobya ari byo bisa naho bigezweho? Ntushobora kubitandukanya. Turavuga muri Afurika aho abanyarwanda bagiye. Guhakana no gupfobya jenoside biri mu bigize ingengabitekerezo ya jenoside, ntubitandukanye. Kuko iyo umuntu avuga ko u Rwanda yahunze ari rubi, kuko anahunga avuga ko ari we ari victim, ari nyiramukubitwa, icyo gihe kuko bumwe mu buryo bwo guhakana jenoside ni ugutwerera undi muntu utarakoze jenoside icyo cyaha, bakabikorera ku kirero. Urumva ko nk'ibyo yakubwiraga Innocent yabwiraga abatwumva, iyo umuntu avuga ko mu Rwanda nta mahoro ahari, icyambere bavuga ko kuguma aho ari cyangwa umwana we gukomeza kubaho ngaho, impamvu nyamukuru ari uko yahunze ahantu habi. Icyo kintu cyo kwita ubikoresheje ukoresheje inyito yabo aravuga ati dore igihugu cy'abatutsi, kuko kuvuga ngo hari imvugo iriho yakoreshejwe ikinakoreshwa kuvuga ngo niba numva hari n'umuhutu uri mu Rwanda ni umuhutu de serivisi. Igikoresho ni igikoresho cy'abatutsi, ni leta y'abatutsi kandi leta y'abagome, nimujyayo ni akazi kanyu. Ibyo ndasaba kubwira ni ibyo ngibyo, nujyayo ni akazi kawe, nawe uzaba ubaye umugambanyi, ugaruka kuvuga ngo bagufata nk'umugambanyi muri iyo ngengabitekerezo yabo. Ni nacyo kintu gikoreshwa muri mobilisation, kuvuga ngo ni urwo Rwanda rwanyu rubi tuzaruzamo ari uko ari twe dufite ubutegetsi. Niho unumva n'amagambo agenda akoreshwa. Nahuye n'umuntu nahoze ngerageza kubaza, ariko hari umuntu wahoze mu bucamanza kandi mu rwego rwo hejuru mbere ya 1994 witwa Alphonse, niba ari Kamanzi Alphonse niki, tugeze guhurira ahantu mu nama, ntuzane ko ariko ku muntu wize wowe kuki yabaga ngira ngo muri Zambia kuki utawukaza ugakora ko icyo nzi nuko nta dosiye ihari yawe. Nza kuza kumenya arambwa atoya atari ko surumva u Rwanda rw'abatutsi nzaza kurukoramo iki, just like that. Nkabona n'umuntu wize ibyo bitekerezo rero bakwiza mu bana no mu bandi bantu batabizi, bikagera no mu banyamahanga. Ni ikintu gisanzwe. Icyambere mu ngengabitekerezo ya jenoside burya kugoreka amateka ni kimwe mu biyigize. Guhimba ibintu bitabaho, kuvuga ngo bafite n'ukuntu bahimba bikabije. Kimwe mu nyigisho nigeze kubona za Ariri na FDL bavuga ngo buri mwaka iyo bigeze mu kwa kane, ntabwo ari buri kwezi hicwa abahutu ngira ngo 200. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda bagombye kuba barashize. Buri munsi
uhageze mbere y'uko bamwica bamukubita ibiboko niba ari magana angahe, cyangwa kuvuga ngo bakuvugisha kuri radiyo barangiza bakakwica. Ariko ikintu cyafashije nk'ubu Innocent akaba ari ijwi rye rya kera dufite n'ishusho akaba ari ntakiriho, cyangwa nyuma y'aha agapfa ntukiriho ra ndahari. urumva. Ariko urumva ko ni burya ibitekerezo by'ubugome bwo guhimba kugira ngo unashyire n'abantu muri mu mujyo wo kuzakora icyaha nk'icyo, ugomba kubahindura kugira ngo ureme umwicanyi ugomba kumushyiramo ikintu kigomba kumwemeza ko icyo akora ari cyiza. none se muri Afurika ubwo tugeze ku cyakorwa muri Afurika, mutekereza ko Afurika yababereye ubutaka bwiza bicayemo babiba ingengabitekerezo ya jenoside mu muco wo kudahana ntacyo bikanga, niko twabifata? Iyo tuje rero mu kuyibiba mu rwego rugaragara mu nyandiko, simbibona cyane. Nk'ibyo avuga byo biri mu nkambi nibyo, ariko ntabwo ntibyanditse. Ariko ba Kambanda Jean bafungiye kuri koro, niba ariko ahantu hari gereza bita kuri koro, kwandikiraho igitabo muri gereza ntabwo wacyandika abantu badafite uburangare, kugira ngo abantu bazacike mu bihugu ibi bazagera i Burayi, ntabwo byakorwa ari uko abantu batabyitayeho. Kuko ubundi kimwe mu bigize gupfobya jenoside ni uko utumva uburemere bwayo. Gupfobya jenoside wumve ko iyo urebye nk'imibare itangwa n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda bw'amadosiye yagiye ashyikirizwa Interpol by'abantu bashakishwa, abenshi bari muri Afurika. Imibare myinshi muri Afurika, ariko abakwiza iyo ngengabitekerezo mu buryo bugaragara ubasanga cyane mu Bubiligi, muri Canada, muri Espagne, ahandi. Cyane ko muri abo bari muri ibyo bihugu bya Afurika nk'uko abahatuye babivuga, harimo abantu bibereyeyo bashaka imibereho yabo. Abo bandi nabo kugira ngo bazigaragaze bakumva bigaragaje cyane, za leta zabo zishobora kuvuga wa muntu ari mu biki, urumva. Ariko ugasanga hari abantu bari mu bitekerezo, ugasanga hari abatanzaniya bamwe ka ideoloji kabo baragafite, wajya muri Kongo ugasanga hari abanyapolitike bamwe babigenderaho, n'abitwa n'abakitiviste bitwa Mukwege, niba ari Mukwege umwe cyangwa ari imikwege ibiri, Dr. kuko ikintu nk'iriya kiriya kintu bagiye bahimba ngo mapping report iravuga iki, urabona weza ati mapping report irimo ibiki. Uyu munsi hari umunyamakuru uriya wo mu Faransa Saint-Exupéry yaragiye akora urugendo rukurikira inzira yo mapping ivuga, igitabo bivuga ngo la traverse. Aravuga ati hari abanyarwanda bahanyuze, ariko ubaza abanyekongo ugasanga nta kintu cyabaye. Ariko niyo mibare igenda ivugwa ishingiye kuri iyo ideoloji ngo hari abantu b'abagome bitwa Abatutsi, nicyo kintu buryo bajya bashingiraho, nicyo kikazagenda kibigirana. Cyakora hakaba hari ibihugu byagiye bikora ibikorwa, ntabwo wavuga ngo hari ibikorwa bishamaje ariko bikomeye. Igihugu cya Gabo kigeze kohereza abantu b'abasirikare bananga kuza, amaherezo baraza babaho, bigeze kubahara bari mu buyobozi bw'iki gihugu, ariko bari banze kuza mbere, bavuga bati bageze i Kanombe ngira ngo benshi muri bo baravuga bati turapfuye turashize, babona ntapfuye, babona umwaka ngira ngo imaze kuba imyaka 24 cyangwa n'itari imyaka 23. Ibyo bitekerezo rero kugira ngo bizashire, ngira ngo aricyo kintu gikomeye, nuko nkuko hari imbaraga zirwanya abantu za gisirikare, hakwiye kubaho n'imbaraga zindi zirwanya ibyo bitekerezo. Aho mu mashyamba bari, tuvuge nk'urugero nko muri Kongo, hari umuryango ukorera i Goma wigeze gukora ubushakashatsi, ngira ngo hashize imyaka nk'icumi irenga, ivuga uburyo abantu bo muri FDL babayeho muri gice cyo muri Kongo hariya.
hari ahantu bategeka na leta yabo itagera, bivuze ngo nibo bafite ijambo. Udashobora kubura umutegetsi niba utumvikana nabo ngo uzahategeke. Bivuze ngo Kongo iyo itabazi ikavuga iti tukeneye ko imitwe n'iyi y'abanyamahanga iza yigaruriye ubutaka bwabo, niko bimeze. Izi mpunzi se z'abanyekongo ziri ngaha mu nkambi zo mu Rwanda, utekereza ko batinya cyane abanyekongo bagenzi babo, cyangwa batinya abantu bavuye mu Rwanda batabashobora kubica bigezeyo? Biracyari ikibazo rero, biracyari ikibazo gikwiye guhagurukirwa kandi kikavuga uko kiri. murakoze cyane. Reka dushimire abatumirwa twari kumwe hano muri studio, ni nabo dusorejeho ikiganiro twabateguriye kijyanye no kureba uko guhakana no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bihagaze, ariko cyane cyane muri Afurika. Mwabyumvise, birumvikana hafi y'u Rwanda ni naho byiganje, ni naho n'ingaruka nyinshi zigenda zigaragara, ariko muri iki kiganiro mwabyumvise ko nk'uko na Tom Ndahiro ashoje abivuga, ni urugamba rw'igihe kirekire, ariko nanone bose bakavuga bati ukuri kuragenda gutsinda ikinyoma. Murakoze, mugire ibihe byiza.